Amakuru y'urupfu rwa Mukamutezi Joseph wari utuye mu murenge wa Jabana yamenyekanye ku gicamunsi cyo kuri iki cyumweru dusoje aho bamwe mu baturage bari bavuye gusenga bakaza bakumva incuke asize zirimo kuririra mu idirishya bakingura bagasanga ngo mama wabo yamaze kuva kuri iyi si ya Rurema aho bikekwa ko ngo yaba yivuganywe n'umugabo we Dieudonné agahita kurama ke karenge abaturage bakimara kumenya ibyaya makuru nibwo bahise biyambaza inzego z'umutekano ndetse banamenyesha urwego rw'ubugenzacyaha RIB bamwe mu baturage baganiriye natwe agahinda ari kose bavuga ko uyu mugore ngo n'ubusanzwe rero ababwiye ko ngo umugabo ahora higa ngo kazamwivugana sanze abana barira basanze urugero ukinze babanza gukingurira abana babatuma mu nzu ngo bajya kureba babaza bavuga ngo mama araryamye ariko ntabwo ari kuvuga ngo bo bahita binjira bajya kureba basanga yapfuye yarabanye ate n'umugabo we igihe ntacyo mbizi ntabwo naganiraga nawe nazaga nje guhaha gusa nkagenda urupfu rwo rwakiriye rurambabaje kuko nabonaga ari umuntu mwiza ntacyo atwaye birababaje aya nta makimbirane urebye bagiranaga wabonaga rwose wazaga ugasanga barimo kuvugana neza nta kibazo gihari nta kibazo gihari bacuruzaga tukaza kugura nk'ibintu bacuruza utunyanya bacuruza ibishyimbo bacuruza n'inzoga zo kunywa twazaga guhaha nk'uko bisanzwe nk'abaturage mbese ariko tukabona nta mwiryane bafitanye ntawe bitababaje birababaje kurenza ibintu byose bibaho buri muntu uri ahangaho ureba yababaye kubera umudamu wapfuye numvise bimbabaje cyane kuko ni umudamu twari tubanye neza dusabana mu bintu byose hari igihamya cy'uko yabagishwe n'umugabo we koko igihamya cyo kirahari kuko yahoraga atubwira ko umugabo azamwica n'umugabo ngo yari yarigeze kumubwira ko azamwica akomeza bavuga ko ikibazo cy'amakimbirane yo mu ngo muri aka gace gikomeje gufata indi ntera bagasaba ko ubuyobozi bwakagombye kuganiriza imiryango cyane aba bana mu buryo bw'amakimbirane bakaba baborohereza kubona gatanya mu rwego rwo kwirinda impfu nk'izi ubuyobozi bwawe kwicara imiryango abagore n'abagabo ukazabaganiriza nyine ukabahugura ku kintu kijyanye n'uko abagabo bahohotera abagore umugabo ntere yishe umugore bavuga ko yishe umugore none n'ibi bibaye barimo kuvuga ko ari umugabo waba yamwishe kuko urebye ukuntu bimeze kumwica kwe yakingishije kandi bahabanaga yakingishije umufuka w'amakara uriya mudamu niwe uje mbese kubera abana biriwe baririramo twebwe twari twatabaye rwose ntabwo nta n'umuntu wari uzi ukuntu nta n'uwari uzi ko icyabaye n'aha ngaho twari twatabaye tuvuye mu itabaro nibwo dusanze bino byabaye ngo umufuka niwo wari wegetse mo imbere mu nzu basunitse ubwo imbere barebye basanga ibyo ngibyo byabaye kubera abana bariraga n'iki amakimbirane yo mu rugo hari igihe aterwa wenda n'umugabo kuba yaba ari indaya agenda hanze akaba ari umuntu udashaka guhahira urugo ugasanga amakimbirane aje gutyo ikintu cyakorwa ni ukujya baganiriza abaturage bakaba babaza ukuntu mu ngo bimeze bakaza hari ukuntu abantu banarwana watumaho ubuyobozi ukabona ntibuje ukavuga ati ngewe umugabo yankubise gutya na gutya muze murebe mugire uko mugenzi ukabona ntibanaje rero icyiza ni uko bajya bahagera hanyuma bagakemura ibibazo by'abantu babona ari ngombwa ko batana bakanabatanya ibyo njye ndumva ari cyo gitekerezo natanga umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Jabana Bwana Shema Jonas wari watabaye yashimangiye iby'amakuru y'urupfu rwa nyakwigendera wasanzwe muri iyi nzu bacururizagamo botike ari naho yaguye mbere na mbere nanjye ndagira ngo mfate uyu mwanya nihanganishe umuryango wa Mukamutesi Josepha n'abana asize nihanganishe kandi n'abaturage bari mu kababaro bari hano inkuru y'urupfu rwe tuyimenye muri iki gicamunsi mu gihe cyo mu masaha 9 saa 10 igikubwange nabibwiye n'umuyobozi w'umudugudu kuko aha ni umudugudu wa Cyeyeri ariko akaba yari umuturage ni abaturage batari basanzwe bamaze igihe muri uyu mudugudu amakuru
turimo tubana mu bantu batubwira ko bari batuye mu wundi mudugudu w'abaturanyi wa Murehe. Tukibimenya rero inzego z'ibanze n'inzego z'umutekano bahise bahagera, basanga koko umuntu yitabye Imana kandi mu rupfu rumeze nk'umuntu wishwe. Magingo aya twe nk'ubuyobozi ku rutonde rw'imiryango tuba dufite dukurikirana ifite nyamakimbirane, uyu muryango ntabwo wari urimo. Ari nayo mpamvu ngira ngo mbonere umwanya wo kubwira abadukurikiye yuko atari ngombwa, atari na byiza ndetse guhishira aya makimbirane, kuko amakimbirane yadakurikiranwe hafi kandi ku gihe avamo impfu nk'izingizi. Ubwo twakubukaga ha iperereza ryari rigikomeje gukorwa mu gihe hari hakirindiriwe imodoka yabugenewe kugira ngo umurambo wa nyakwigendera ujyanwe mu biruhukiro bw'ibitaro, mu gihe bakirimo gushakisha uburyo bamushyingura. Naho Dieudonné wari wamaze gukuramo ake karenge akaba yari agikomeje gushakishwa bukware. Nyakwigendera asize abana bane, aho babiri biga mu gihugu cy'abaturanyi cya Uganda, naho mu Rwanda akaba yabanaga n'abo bana babiri b'incuke, aho ugereranyije umwe ari mu kigero cy'imyaka 4 undi akaba mu kigero cy'imyaka 3 y'amavuko. Biravugwa ko bari bafite abana bane, babiri bakuru bataba mu gihugu, n'abandi babiri batoya babanaga nabo. Abo bana ari nabo bafashije inzego z'ibanze kumenya kuko uwishe mubyeyi yasize anakingiranye abana mu cyumba bararagamo, bavugije induru rero bashaka kubyuka. Abantu banyuraga aho ngaho barabyumva, baraza barabafasha gukingura barasohoka. Aya nabwo rero inkuru yamenyekanye. Ubwo ubuyobozi tw'inshingano yacu mbere na mbere ni kubashakira amashuri, kubashakira umuryango wabo bafite mu gihe ise yakomeza kubura cyangwa se nanafatwa bikagaragara ko ari we wabigizemo uruhare. Nigeze abanafunze bwo abo bana tuzabashakira undi muryango. BTN TV mu murenge wa Jabana mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valensi papi. Uyu musaza witwa Butari Nyansu utujwe mu mudugudu w'abatishoboye uherereye mu murenge wa Musheri mu karere ka Nyagatare, avuga ko inzara ikomeje kumutwara ubuzima umunsi ku wundi, dore ko nubwo twamusangaga muri uru rugo atuyemo yadutangarije ko ngo gukora ku munwa kuri we bisigaye ari nk'umugani. Nitwa Butari Nyansu, imibereho yanjye ntayo, nararwaye nararembye, singira ikimfasha. Kubyimba amaguru n'amaraso yanshizemo, namaraso ashiramo nta kintu mfite kimfasha. Iyo mbibonye n'ubu naburaye. Bamwe mu baturanyi b'uyu musaza nabo bemeza ko inzara ikomeje kuba mutwara bamureba, ariko bakavuga ko ngo ntacyo bashoboye kubikoraho bitewe n'uko ngo nabo muri uyu mudugudu batuye kubona ifunguro ngo aritombora, akaba ariyo mpamvu basaba bagira neza kuba bagira icyo bakora bagatabara ubuzima bw'uyu musaza. Rwose Muzehe ari kuducika tumureba rwose, kandi ntago navuga ngo ngo twebwe ubwacu ntacyo twamufasha kuko natwe ntacyo dufite. Noneho rero uyu musaza urabibona, reba kuva mu gitondo kugeza aya masaha nta mazi, nta byo kurya, nta n'agakoma, n'umugore yagiye mu cyati, n'igisaha ntagaziri nimba ari bukibone, nimba ari bugira icyo abona arakizana. Reba igihe ari butekere, arateka wende bigeze nka saa mbiri nta n'icyo arabona. Ngaho namwe murebe iyo mibereho ye. Kubyimba amaguru gutya ni ukubura icyarya, kuko umuntu yavuye mu bitaro abakeneye beterave, abakeneye utunyomoro, abakeneye utuntu two kumwunganira, ariko muri uyu mudugudu se yadukura. Dufite ibibazo natwe ubwacu, ntako tumeze ngo wenda natwe twamushyigikira rwose nuko bimeze. Nakomeje kuduca mu myanya y'intoki rwose araducika tumureba. Inzara iramuhotora. Iyo umuntu yabyimbye se abashigaje iki? Ubufasha tubona Muzehe akeneye, ni ukuba yafashwa mu mirire cyangwa se bakunganira uwo babana akaba yabona nk'ukuntu
yajya abona uko ahinga. Inzego z'ubuyobozi twagerageje kuvugisha ngo twumve ko hari icyo bakora ku mibereho idahwitse y'uyu musaza ntibyahise bidukundira. Gusa uretse uyu musaza n'abaturage batuye muri uyu mudugudu bakomeza gutaka ikibazo cy'inzara bavuga ko kibugarije, ariko ahanini bavuga ko ngo giterwa no kuba batagiraho gukubita isuka ngo babashe kuba bahinga ibibatunga, dore ko na bamwe mu babyeyi bagaragaza ko hari umubare munini w'abana bamaze kurwara bwaki, bityo bakagaragaza ko bakeneye gutabarwa. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu karere ka Nyagatare.